Iyi ni Cooking Fame, tubaye ikaze. Imbuto ni ibyo kurya bigirira akamaro gakomeye ubuzima bwacu, kuko imbuto zikungahaye kuri vitamine ndetse n'imyunyungugu itandukanye umubiri wacu ukeneye. Abahanga mu by'ubuzima batugira inama yo kurya imbuto n'imboga kubera ko babigereranya nko kubaka ubuzima buzira umuze ndetse budashira. Mbese wari uzi ko hari ubwoko bw'imbuto warya icyarimwe bikakubyarira uburozi aho kugira ngo bikubyarire ibyiza? Uyu munsi kuri Cooking Fame, reka dufatanirize hamwe turebe izo mbuto ndetse n'uburyo udashobora kuzivanga n'izindi, ndetse udashobora no kuzivanga n'imboga. Mbere y'uko dutangira, reka dushimire abakomeje kutwereka ko mudukurikira, abakomeje gukora subscribe ndetse n'abakomeje kutwohereza comment zitandukanye batubwira niba hari ibyo bifuza ko twakongeramo, ndetse niba hari ibindi biganiro bifuza ko twabategurira. Dushishikariza abatarakora subscribe, tubabwira ko murimo gucikanwa. Nimukore subscribe kugira ngo mujye mubona ibiganiro byiza Cooking Fame bagezaho umunsi ku munsi. Ni mu kanya dutangire n'ikiganiro. Nk'uko tubikesha ubushakashatsi bwakozwe n'impuguke zitandukanye mu by'ubuzima, bavuga ko kuvanga kurya amaronji na karoti icyarimwe atari byiza, kubera ko bishobora gutera umutima ndetse n'impyiko zawe zikangirika. Ubushakashatsi kandi buvuga ko kuvanga amapapayi n'indimu ari bibi cyane, kuko byagutera anémie cyangwa hémoglobine zawe ntizibe ku rugero rukenewe. Ubushakashatsi buvuga ko kuvanga amaronji n'amata ari bibi cyane, kuko bifite ingaruka mbi ku igogorwa, kubera ko acide ziba mu maronji zangiza enzyme zituma igifu kibasha gusya neza ibyo cyakiriye, hanyuma bikagutera ikibazo cyo kumva ugugaye mu nda. Ubushakashatsi kandi buvuga ko kuvanga amapera n'imineke nabyo atari byiza ku buzima bwawe, kubera ko bituma ugira gaze nyinshi mu nda, ukagira isesemi, rimwe na rimwe ukaba wanarwara umutwe. Ubushakashatsi kandi buvuga ko atari byiza kurya icyarimwe imbuto n'imboga, kubera ko imbuto zirorohera cyane igifu kuzisya, bityo iyo uzishyize mu nda hamwe n'imboga, igifu bikigora kuzisya, hanyuma ukabasha kuba wamererwa nabi mu igogora. Si byiza kuvanga inanasi n'amata. Ubushakashatsi buvuga ko atari igitekerezo cyiza na gato kuvanga inanasi n'amata, kuko byagutera ikibazo kitoroshye cyo kugira gaze nyinshi mu nda, ukagira isesemi, ndetse ukaba wanarwara n'ama infection, ukagira umutwe, ndetse ukababara no mu gifu. Ntabwo ari igitekerezo cyiza kuba wavanga imineke ngo uyivange n'ibyo kurya bikomoka ku ifarini, kubera ko imineke n'ibyo kurya bikomoka ku ifarini bidakomeye kimwe, bituma bigora igifu kubisya, bityo ukabasha kuba wagira ikibazo mu nda, ndetse ukabasha kuba wagira ama acide menshi mu nda. Ubushakashatsi buvuga ko atari igitekerezo cyiza kuba wavanga imbuto zisharira ngo uzivange n'izindi mbuto ziryohera, kubera ko ntabwo igifu kibasha kubisya kimwe. Reka tubashimire ko twakomeje kubana muri iki kiganiro. Dushimire kandi abakomeje kutwereka ko mudukurikira, abakoze subscribe ndetse n'abatwohereza comment zitandukanye. Tubwire abatarakora subscribe ko mutagakwiye gukomeza gucikanwa, mukwiriye gukora subscribe kugira ngo mujye mubona ibiganiro bya Cooking Fame ibagezaho umunsi ku munsi. Turabashimiye, turabakunda, mukomeje kugira.